ni umuririmbyi mumenyereye ku ndirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana. Ni umuririmbyi wamamaye ku rwego rwo hejuru birenze imitekerereze ya muntu, dore ko yamamaye akageza ku mpuzamahanga, dore ko asigaye akundwa mu gihugu hose cyangwa se ku isi hose. Ni umuririmbyi ukomeye, ni umuririmbyi wagiye ukora ibintu byinshi bigiye bitandukanye, akabasha kuba yakigarurira imitima y'abatari bake hano mu Rwanda ndetse n'imahanga. Mwite Israel Mbonyi. Ni umusore ukomeye kandi ku myaka ye afite yabashije kuba yakandagira mu bihugu byinshi bigiye bitandukanye by'iyi si, dore ko ubu agenda ayingayingana na bari abahanzi bamwe muzi b'ibyamamare bigiye bitandukanye harimo nka Diamond. Ubu dore ko atagipiganwa n'abanyarwanda ahubwo yageze mu karere dutuyemo, dore ko yagiye akora ibintu byinshi bigiye bitandukanye, bityo bikabasha kuba byamuzamura kuri urwo rwego, dore ko yakoze amaperformance henshi hagiye hatandukanye, akagenda ashimisha abantu, bityo bigatuma bamukunda cyane, bikanongera agaciro ke ndetse akanagaragara neza. Israel Mbonyi ariko we nk'uko abivuga cyangwa se agenda abitangaza, avuga ko we nta kintu kirenze yakoze, ahubwo aba aririmbira Imana bisanzwe kugira ngo akomeze yibereho mu mahoro kandi akomeze abe muri Uwiteka Imana nk'uko agenda abivuga. Ariko we nk'uko ibinyamakuru byinshi byagiye byandika bigenda bivuga ati se Israel Mbonyi uku kuntu ari kuzamura urwego bigiye bishimishije, yaba ari nko ku mwanya wa kangahe? Nk'uko ikinyamakuru Igihe cyaranditse ati Israel Mbonyi ari ku mwanya wa mbere mu Rwanda, dore ko banagenda bavuga ati hari ibihamya cyangwa se hari impamvu ashobora kuba ari ku mwanya wa mbere. Nk'uko ku mbuga nkoranyambaga ze bigenda bigaragara, kuri YouTube afite miliyoni 2. Biragoye ko wabona umunyarwanda ufite miliyoni 2 w'icyamamare nk'uyu nguyu. Israel Mbonyi niwe ubashije kuba yakuzuza abasubscribers benshi hano mu Rwanda kandi vuba, dore ko akurikirwa n'abarenga miliyoni 2, dore ko akoresha izindi mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye nyinshi harimo nka Spotify cyangwa se Billboard, dore ko akoresha Instagram n'ahakurikirwa n'abantu benshi bagiye batandukanye. Ariko nk'uko ikinyamakuru cyamwegeye kikabaza Israel Mbonyi ati uriyumva ute cyangwa se wiyumva ute iyo bakubwiye ko ushobora kuba uri ku mwanya wa mbere? Nuko we yabashije kuba yabisubiza, dore ko ahora yishimye, yabisubize yisekera avuga ati oya, ntabwo nkenewe gushimishwa n'abantu, ahubwo njyewe nkenewe kuba Imana yonyine cyangwa se Uwiteka yanshimira ikambwira ati mwana wanjye, ndabona ibintu ukora ari byiza, ndagushimiye. Rero we yanze kuba yabitindaho cyane, kuba bamushize ku mwanya wa mbere, yavuze ati mukomeze mwivugire, atariko nje ntahari guconeye, ati ahubwo njyewe mba ndirimbira Imana niyo izanamemba. Ati ibyo byo kuvuga ati ndi ku mwanya wa mbere, ati mukomeze mubivuge ninababuza, atariko njyewe mwumve ko nta kibazo mfite, ati nta nubwo nakirata, ati kuko ndi ku mwanya wa mbere. Yakomeze agira ati anabwira abaririmbyi bo kuramya no guhimbaza ati twebwe ntabwo tuba dushaka agatwiko cyangwa se hiti, ati ahubwo twebwe tuba tugomba kuririmbira Imana cyangwa se gukora umurimo w'Imana nk'uko twabyiyemeje. Ati ibintu byo kuba twahiganwa ntabwo ari byo tuba tugamije, ati ahubwo yuko turirimba indirimbo nziza
z'Imana zigafasha buri umwe wese, ati yakumva adukunze akadukurikirana, ati ntabwo tuba dushishikajwe no kuba twaba ibyamamare ngo tugire amafaranga ya mirenge cyangwa se abadukurikira benshi. Rero Israel Mbonyi nk'uko yabashije kuba yatangaza byinshi bigiye bitandukanye bamubaza ati se wowe kuba waramamaye wumva bimeze ute, yabashije kuba yavuga ati kwamamara ntabwo birenze, ati kandi ntabwo ari nabyo bindaje ishinga, ati dore ko njyewe mba nishakira kuba nahakorera Imana ikabasha kuba yanyishimira, ati ibyo ngibyo nibyo mba nkeneye. Rero nshuti twakomeje kubana muri iki kiganiro, nibutsa ko nimba utarakora subscribe yikore kugira ngo ibindi biganiro byiza tuza tubagezaho bize bibagereraho ku gihe. Mwari kumwe na Benjamin, ndabashimiye, Imana ibarinde, ciao ciao.